bavuga ngo ngwino ujye kongera kuharara wakongera ukajya kuharara ntabwo njya ndariwe aho ushaka ariko ufite amatwi yumva ibintu mwabikoreye exercice imeze ite usika n'ibibazo byanyu imitego irimo murayikuramo gute no uri kudutegera icyo dushaka yegora ushatse kuvuga ko utarara iwe se njyewe nyambo nkarariwe se byagenze gute nk'abantu bakundana se n'ibibaho nawe ni hamwe honyine nyine abantu bakundana ariko ntabwo bemerewe kuraza ahantu yararanye nawe n'ahantu hamwe uretse nihe ni kwa muganga yararwaye murwaje kiti waho wibuka n'ibihe mwararanye nanjye hari kwa muganga murwaje kuko ajya arwara igifu so nuvuga murarana kwa muganga urumva kozi urwaje umuntu ntago wamuta mu bitaro wenyine ako ntago tuba turi babiri bonyine twenyine abari na sister wiwe bitanga ibisobanuro byinshi Jessica n'ibisobanuro no umbase nyambo nzi ikintu kiri kunsetsa ari nyine ari kwisetsa wagira ngo hari ikindi kintu ategereje ko tuvuga ikintu cyantagaje ni uburyo mwakoze rihaso y'ibisubizo ibibazo wanya byose muba mubizi mugomba gutanga iyi nama mwayikoreye ubundi ibi bitekerezo mwabigize ryari inama mwayikoze ryari yabereye hagana kuki mwumva ko ari inama twakoze twe turi kubabwiza ukuri ntabwo ari inama twakoze umva se Sudi okay abantu bari kubwira Nyamboti ngo najye muri salo uzi ko abantu nanu bataremera ko tutari kumwe mani Sudi ibaze nukuri ibintu abantu shareka njye muri salo pe nukuri mugiye ko jya muri salo kwitugaruka mu cyumba kuko nibwo ndi kukubona neza ubu murumva titi yaba afite ibintu bya pinki iwe mu biki koko tuvugishije ngo yari icyumba cyawe ngo ni icyumba cyawe ngo reba umukozi wanjye namubwiye ngo amanike utu tuntu urebe ukuntu yatumanitse ubu nzamanika imyenda gute ubu nzashyiraho ikintu genda utwereke muri salo itugaruka abantu mukuri iki kiganiro muzanishyura mwebwe rwose ko abakozi na cream umuntu wa mbere rwose ubonye inarado agiye muri salo none connection zirabuze oya zasubiye muri kangende kanshana amatara wihangane ngaho murebe muri salo murabona hahuriye hehe ongera utweke za ntebe titi nabo babirebe noneho ko mutari titi ngabereke bazi nazimisha amatara yacane nari asa ntabwo bari kubona amarido yawe ukuntu asa n'ukuntu ayanjye sa na parafo bazemera se sha murebe parafo ukuntu isa ya titi murebe n'iyanjye okay ngaho murebe intebe za titi mwabonye cyangwa murashyiramo ama effect niko bari muvuga mu kanwa kandi turi live reka mbereke no mu cyumba cyanjye nubwo hatarimo itara rinini adore icyumba cyanjye dore niki sudire ibintu dukoresheje reba ko nerekanye no mu cyumba cyanjye niba muntu utumye twerekana inzu yose nzajya kwirebera n'ikintu cyo kunywa kuko inyota yari inyishe pe murahita mukora ngo na editing ndawikira dore uretse guma muri firigo ngiye firigo yanjye nta kintu kirimo shabeso numvise ko firigo yawe irimo ubusa abarimo amata harimo n'inyanya amata n'inyanya nizise ni editi mwabonye reba umwana wo mu mata reba amata bayuze reba umwana wo mu mata reba amata bayuze muri firigo ibintu by'amata gusa ndakurahiye Sudi no live yawe ni ukuri kwibana ibintu dukoresheje ntabwo bibaho ubundi ni ukuri kandi ndashimye ku kizere nanjye mungirira mu mpaye cyo kunyereka ibyo mutakoze kubikorera abafana tuba turi kubikorera abafana bacu wenda nawe kuko abafana bacu nibo dukorera nibo bantu dukorera tuba dushaka kubakura mu rujijo no kudukura mu rujijo mudushyira mu rundi nta kibazo ariko ni byiza nabyo
hari ukuntu n'abantu batanyurwa reka mbabaze mujya ngo munywa ngo sana mujya muraturanye mu munywa jinja sana cyangwa muraho murasamye reka aba aha bantu nawe bari reka live reka mujya Jessica munywa banze jinja yamamaze sana iyo bayita jinja sana ni akantu karyoshye cyane mana yanjye my friend mujye munywa jinja sana muri live ongera uyerekane bagakurahe ongera uyerekane dore ngiye ongera uyerekane bayikuraho jinja sana mu maduka yose mu masupamaketi nta hantu hamwe utayikura okay sawa sawa tuzagira ikajya no hari na website yitwa guraafrica.com iba hano ifasha abantu kubona ibicuruzwa byose muri Amerika muzagire mukorane ku buryo n'abantu bari muri Amerika cyangwa muri Europe na Canada bajya bayishaka bajya bayibona ku buryo yagibiriho ndaza kubwira guraafrica.com yitwa guraafrica.com ku bantu bakunda n'ibintu bya made in Rwanda n'ibintu byo mu Rwanda bitandukanye mu cyumba nzimije itara ryo muri salo niyo mpamvu njye ntago ndi muri ba bantu bishe Yezu njye ndemera mbonye nemeye ko mutari kumwe baranavuga ngo turega hagiye n'amakuru avuga ko ngo turabana sinzi umuntu wavuze hajya ni ikiganiro twabibonyemo niko nshaka kubabwira kuri ako kantu ko kubana njye ndabona nkurikije ukuntu mbona inama ngiye kubagira nk'ababest urabona titi namubwiye nkurikije ukuntu nabonye mu nzu ye hameze hari organize namukuye mu cyiciro cy'abaseribateri namushyize mu cyiciro cy'abagabo nawe ukuntu iwawe ari heza hari organize hameze gute ntabwo ukiri mu cyiciro rwose cy'abakobwa nzi ntabwo imera gutyo nawe ugiye mu cyiciro cy'abagore